cyane turiho. Akantu ka mbere murabona utu tuntu mfashe hano, utu rero nutwo bita retroviseur cyangwa se utureba nyuma. Iyo wirebyemo hano inyuma gutya, ndumva nkuko ndi kugira gutya, waza ugafata kamera gutya nyine yashusho ukayifata gutya muri mirwa cyane agari byiza. Reba nuvuga ngo iyo urebyemo hano inyuma ureba hari inyuma yawe, kandi wowe nubwo uri biba bigoye. Ire ni protection y'umuntu utwaye ikinyabiziga aricyo moto. Mw'abantu mwe mukurikiye Ngufashe TV, niteguye kubasobanurira akantu kandi ubu rujijo tugiye kurukuraho. Muraho neza nshuti bakunzi ba Ngufashe TV, uyu munsi muri kumwe na Emmanuel nkuko musanzwe mubana. Yes, tugeze kuri episode ya 3, twari tugarutse rero nkuko bisanzwe hano muri studio yacu ya Ngufashe TV. Uyu munsi rero dufite irihe somo? Ese ni irihe somo mwarimu agiye kutwigisha? Ese isomo ribanza twaba twararifashe turacyaryibuka? Dore isomo tugiye kwiga rero muri episode ya 3. Tugiye kwiga ni gute wafata amahembe ya moto. Amahembe ya moto tuyafata dute? Ese amahembe turayazi nayahe kuri moto nkuko babitubwiye? Turayamenya, tumenya amahembe nayahe. Ese amahembe akora gute? Akora kuki kuri moto uyu mwanya? Kurikira rero ntucikwe ku mahembe ya moto. Tugiye kwiga rero n'uburyo uyafata mu gihe utwaye ikinyabiziga aricyo twita moto, turi kubigisha. Yes, twagiye rero. Nkuko bisanzwe rero ku mahembe ya moto murabona kano kantu ndi kuzunguza. Aha! Aka kantu mubona ndi kuzunguza guturuka hano kugera hano, hose kugera hano. Aya niyo twita amahembe. Kuri moto aya niyo twita amahembe. Uramutse uciyemo hano gutya ugakuraho aka kantu, aya niyo twita amahembe. Aya rero niyo twita amahembe. None se aya mahembe yacu amaziki kuri moto atumarira iki? Muri rusange aya mahembe afite ibintu byinshi cyane akoreweho kuri moto. Twanayita nkaho nayo yaba kimwe mu bice by'ingenzi bifite umumaro kuri moto. Muri hangana cyane abumva ino video haba harimo urusaku rw'ibinyabiziga, ko ntabwo ari twe twenyine tuba dukorera ahangaha, tuba dufite n'ibindi binyabiziga bindi bihakorera bitandukanye. Nimwumva urusaku nibize kubabangamira, wowe ukurikize ibyo ndi kukwigisha gusa, ubare ibyo ukurikira. Muraza kubona ku mahembe hari utuntu dutandukanye twinshi cyane turiho. Akantu ka mbere murabona utu tuntu mfashe hano, utu rero nutwo bita retroviseur cyangwa se utureba nyuma. Iyo wirebyemo hano inyuma gutya, reba nuvuga ngo iyo urebyemo hano inyuma ureba hari inyuma yawe, kandi wowe nubwo uri kugenda gutya ureba hano inyuma. Ubwo rero aya mahembe rero adukorera ibintu byinshi cyane. Nuvuga ngo bituma utu tuntu turiho bita retroviseur nitwo dutuma, cyangwa se utureba nyuma, dutuma umuyobozi utwaye ino moto atarwara urukebu ngo ajye agenda areba ikintu inyuma gutya. Ngo oya, yifashisha miriwari, side mirror, kugira ngo abashe kureba ibimuturuka inyuma
cyangwa se ibinyabiziga biri inyuma yiwe bari kumwe. Turaza kuza kubona utundi tuntu hano imbere. Utu tuntu mubona iyo urebye kano muri makeya urabona aka kantu ndetse nako kakareba, aka kari ibumoso, aka kari iburyo. Utu tuntu rero tuba turi ku mahembe, utu ngutu dufite umumaro utandukanye. Wowe ukurikiye Ngufasha TV, aka k'ibumoso niko twita embrayage, mu rurimi rw'amahanga ni clutch bw'icyongereza. None hano ibayita feri y'imbere, handbrake y'imbere, sibyo? Bivuga ngo ifata ipine ry'imbere, bivuga ngo ni feri y'imbere, bivuga ngo ifata ku kinyabiziga cy'imbere, ariko icy'inyuma ntabwo igifata. Ni ukuvuga ngo itayiginga ku kinyabiziga cy'imbere. Aha, iyo turebye neza hari utuntu tumeze nk'amaso tubiri. Utu rero ntabwo ariyo maso areba y'iyi moto, oya. Amaso ubundi ni twebwe abayobozi, ariko utumubona n'utwo bita ibinyoteri cyangwa se amatara ndanga cyerekezo. Iyo ushatse kujya mu cyerekezo cy'ibumoso ubigaragarisha iyi tara ndanga cyerekezo cy'ibumoso. Iyo ushatse kujya wenda iburyo naho urigaragarisha amatara ndanga ushaka kujya iburyo. Noneho iyo urebye neza kubera ko moto yacu babonye kubona ko aya mahembe adufasha iki muri rusange, umumaro wayo. Ushobora kwibaza ngo ese amahembe amara iki kuri moto ko tuyabonaho? Aya mahembe aba afite umumaro mwinshi cyane, kuko niyo adufasha kuyobora iki kinyabiziga cyacu turimo kwiga aricyo cyitwa moto. Iyo ushatse gukatira iburyo ni ukuvuga ngo ukata gutya ukajya iburyo. Waba ushaka gukata ibumoso ukaza gutya ukajya ibumoso. Waba ushaka kugenda ku murongo umwe nyine imbere ukayihagarikamo neza gutya ubundi ukagenda. Yego. Noneho rero iyo twongeye tukareba hano hari akantu kameze nka tableau. Aka kantu muri kureba mbare mukarebe neza, wowe ukurikiye ino video yacu akamubona kari hano ku iyi parti y'amahembe. Aka urabona karimo imibare 0, 20, 40, 60, 80, 100, 120. Iyi rero bayita kilometrage ya moto. Niho umuyobozi agenzurira uburyo ari kwiruka, uburyo ari kugenda, akareba ibirometero akoresha mu gihe arimo kwirukanka. Rero nk'urugero nk'ubu kwera hajeho uburinzi bwo kugenzura uburyo abantu birukanka mu muhanda. Aha niho ugenzurira ukabona nimba warengeje umuvuduko wo hejuru, ukabasha kugenda gakeya kugira ngo utaza kwandikirwa. Nibyo byago ushobora guhura nabyo. Niyo mpamvu rero kano kantu bagakiza aha ngaha kugira ngo mu gihe huye n'ibyo byago ubashe kubyirinda. Iyo turebye aka ngaka akaba kita contacteri, ni agakoresho dukoresha igihe tugiye gufungura moto, dushyiramo kontake tugafungura ubundi moto yacu tukayitwara. Hano imbere hari ikintu muri kubona hano imbere kiri kureba nk'amaso y'inyana. Iki mureba, iki muri kubona bakita itara. Iri ni itara rero iyo utwaye moto mu gihe cya nijoro urarikoresha kugira ngo ubashe kureba aho ugana mu gihe cya nijoro. Murabisika amatara y'ibinyabiziga akoreshwa mu gihe cyo kwaka kwayo. Rero ni ukuvuga ngo rero ibi ni ibintu tugomba kwitwararika mu gihe dutwaye ibinyabiziga byacu. Ugomba gutwara ikinyabiziga amatara yawe yaka, ugomba gutwara ikinyabiziga ihoni rikora rivuga neza. Ibyo byose turaje tubirebe umwanya mutoya. Yego. Noneho rero aha turaharangije. Ese aka kantu ko bakari imbere yangaha, icya mbere karinda ko mu gihe uguye hasi iri notara ryacu litameneka.
ini protection yego noneho rero ndumva aroko bimeze iyi nayo ikaba ari protection aka kantu ubona kazengurutse ahangaha aka mubona ku mahembe nagatuma reba uranana amaboko yanjye ari nukuvuga ngo nimba nguye kugira ngo ikibazo kizaje kugera ku kuboko k'umuyobozi biragoye bizabanza bikubita kino nimba we ukoze manuka noneho kino kugira ngo kizaje kujya gushwanyuka birinde aho bigera ku muyobozi biba bigoye ire ni protection y'umuntu utwaye ikinyabiziga aricyo moto mw'abantu mwe mukurikiye Ngufashe TV niteguye kubasobanurira akantu kandi uburujijo tugiye kurukuraho yego rero noneho tugiye kureba ese tubikoresha gute mwarimu nkuko abitubwiye ngiye kubereka uburyo aya mahembe tuyakoresha cyangwa se iki mu gihe dutwaye cyangwa se tuyoboye nibyo tugiye kubereka nonaha kubereka rero ukuntu dufata amahembe yacu rero ubu ndayakurikirafata ubu ukuboko kwanjye kw'iburyo wakugomba gufata runo ruhande rw'ibumoso ukuboko rw'iburyo nako ukuboko kwanjye kw'ibumoso kugafata runo ruhande rw'iburyo ntago rero iyo ufata amahembe yawe uba ugomba gufata hano ku ruhande gutya oya ntago uba ugomba gufata gutya oya ntibyemewe uba ugomba gufata gutya neza nibwo ufitemo cyangwa se ngo ujya ufatisha intoki urabona zino ntoki zanjye ndambuye gutya ugasanga izi ntoki zisigaye hano nizo zifashe amahembe izindi ntabwo zifashe cyangwa ugasanga mfatishije izi ntoki ebyiri wenda ugasanga izindi zimeze gutya cyangwa ugasanga ni urutoki rumwe no izi ntoki zose mureba gutya niko ugomba kuzifatisha amahembe yawe ngira ngo mwayibonye nibwo ugomba kumva ko ufite moto yawe yewe rero ibi bizakorohera mu gihe ugiye gufata amburiyage ibi bizakorohera mu gihe ugiye gufata feri y'imbere ibi bizakorohera mu gihe ugiye gukata moto yawe iburyo ibi bizakorohera mu gihe ugiye gukata moto yawe ibumoso ndetse bikorohere mu gihe utwaye moto yawe igenda imbere ngira ngo murabibona yewe noneho rero hari abantu bakunda gukora amakosa atandukanye mu gufata amahembe ari nabyo nkunda kurwana n'abanyeshuri mbabwira ati fata moto neza ni ukuvuga ngo iyi amburiyage tuyifata iyo tugiye gushyiramo fensi ariko iyo birangiye yarekure buhoro buhoro nurangiza ugarure za ntoki zawe ufate moto neza iyo rero ushyiremo ukaguma gutya hari igihe ushobora gufatamo amburiyage igice moto ikagenda nabi imiha nabi cyangwa se ikagenda wajya ujya gushyiramo amafitesi akagenda ajyamo ibice biba bisaba kugira ngo amburiyage yawe irekure rwose ihere neza nurangiza intoki zawe zigarure zizana para kugenda gutya hari benshi mbona bagenda bamaze gutya aha rero ni kuri amburiyage noneho ku muriro rero ku muriro hari abantu baza bagafatana umuriro n'intoki ibi bintu ni bibi cyane cyangwa ugasanga urutoki rumwe rufashe amburiyage urundi rufashe iki kandi reba amakosa abaho ibaze nawe nimba bamvuze ngo ndafata ngiye gufata amburiyage ugasanga intoki zanjye ebyiri nizo zije gufata amburiyage izi zindi murebye neza izi zindi zituma aka kantu ubona katagera hano ni ukuvuga ngo ntabwo iyo amburiyage uyifashe neza ariko reba iyo ufashe gutyo karahagera hano nibwo mbafashe amburiyage neza ariko nimba nashyizemo intoki hano urutoki wenda tuvuge wenda urugero hari ababikora gutyo rwose nkabibona ubwo bwonyine ntabwo uba ufashe amburiyage neza dore n'urutoki rubabariramo aya ni amakosa ntuzongere kuyakora hano naho rero hari ababikora gutyo bakagera gutya ntabwo ufashe feriyo ni yawe imbere neza cyangwa ugasanga izi ntoki dore ntabwo feri yawe ubifashe neza ahangaha aya ni amakosa rwose ntimuzayongere dore ukuntu bafata amahembe ni gutya nimba ujya gufata amburiyage yifate gutya nimba ujya gufata feri imbere yifate gutya rwose wumve ko moto yawe uyifite hagati mu maguru no mu maboko yawe reka noneho bereke urugero reka twatse turebe
tugiye kwatsa moto yacu noneho tugiye kubereka ese uburyo bwiza nuwe bwo kuba wabona. Iyo ufashe moto yawe gutya neza ubasha gufata umuriro mwiza, umva akariro keza mfashe, nkafata amburiyaje neza. Iyo ngiye gushyiramo vitesi ko nafashe amburiyaje neza, nshyiramo vitesi zikajyamo neza zitagoranye. noneho ngiye guhaguruka, ndahaguruka mu kariro kanjye keza, urumva ko moto yanjye iri kuvuga neza, ariko ntuteze kurara. Okay, noneho rero reka turebe amakosa y'umuntu wafashe amburiyaje nawe. Nimba nafashe umuriro hano harimo urutoki, umva ukuntu umuriro ntabwo mufata neza, ndamushyira. Umva ukuntu mufata intoki zimwe nizo ziri gukoroteje umuriro, nizo ziri gufata umuriro, izindi zibereye hano, kandi ntabwo ari ngombwa. Fata umuriro gusa yonyine nibwo ubasha kuwushyira neza. Ikindi hano kuri amburiyaje nabyo niko harimo. Uretse urebe noneho umuntu wafashe gusa intoki zimwe zirimo imbere, ntabwo akumenya ngo ndafata umuntu umeze kuko apfa gufata ikiriyo cyose abo. Aha rero ni amakosa ugomba kwirinda mu gihe utwaye uri gutwara moto mu buryo bwiza. Yes, rero inama nakugira, kurikirana iyi video, wongere uyisubiremo neza kugira ngo urebe ibyo nkwigishije neza uyu mwanya wo gufata ku mahembe. Nurangiza uzagenda ubimenya neza mu gihe utwaye ikinyabiziga cyawe. Nakugira inama rero yo gukora subscribe kugira ngo udacikwa na video yindi ikurikiyeho. Kora subscribe utumira abandi, kandi ukomeze ukora imyitozo myinshi cyane uhora ureba Ngufashe TV. Ese niye video yagiyeho uyu munsi? Yes, rero reka dukurikire episode ikurikiye ya 4. Ngira ngo iyi yari episode ya 3. Reka turebe episode ya 4 ese izaba imeze iki. Nirihe somo dutegereje kwiga kuri episode ya 4. Murakoze rero, turi kumwe. Ciao ciao.